Kwanagize n'umwanya w'umwihariko buriya nta kibatabishatse muri wa mwanya twahawe utuzi imbere ye kugira ngo buri wese amubwire bye. Twamubwiye byose rero kandi tuzi neza ko tubwira Imana yumva, tuzi neza ko Imana yacu ari Imana idashobora kudutenguha bibaho. Turayibwira ikumva, twayisaba igasubiza, ndetse twanayitura ikadukubira akarijana. Niyo mpamvu rero kuri uyu munsi mwiza nk'uyu w'umuganura, natwe tudashobora kwigumira gusa mu muganura wo hanze, ahubwo tuza no kumva Nyagasani uko atuganuza ingabire ze, natwe tukamuganuza ku byiza by'ezi iwacu. Uyu munsi rero uko bisanzwe wa gatanu w'imboneka kuri twe aba ari umunsi wo guhongerera ibyaha. Muri uko guhongerera ibyaha nibyo Yesu yabwiraga Mutagatifu mu Faustina ngo azamuhe cyangwa ngo azamuzanire, no kuri ibyo ngibyo atamuhaye. Yakunze no kubisubiriramo Mutagatifu Augustine. Kenshi dukunze gutanga ibyo twagabiwe, ariko tukibagirwa gutanga ibyo tutahawe. Ibyo tutahawe ubundi ni ibyaha nibyo Nyagasani ataduha, ariko nabyo adusaba ko tubimutura. Mu gaseke keza rero tuza kwereka Nyagasani, ntitwibagirwe gushyiramo n'imitima yacu. Tumuture imitima yacu, tumuture ibyo byose bituremereye, kugira ngo tuvaha tubogotse koko, twumva ko umuganura wa Nyagasani ari ikintu gishya kuri twe, twumva ko umuganura wa Nyagasani utangiranye natwe ubuzima bushya, twumva ko umuganura wa Nyagasani utuzaniye ingabire zidushyigikira mu buzima bwacu. Tuje rero duhetse n'abandi bose, abavandimwe bacu, ababyeyi n'inshuti baremerewe na byinshi mu buzima bwabo, abaremerewe n'imitwaro inyuranye, abaremerewe n'uburwayi, abaremerewe n'ubushomeri, abaremerewe na bya bindi byose, tuza kwereka Nyagasani kugira ngo abari mu bibamo nk'uko natwe turi mu bye. Tuje rero muri igitambo cya misa kandi twifatanya n'umukristo ushimira Imana ibyiza iwe arimo ukorera, akaba yisaba ngo izamure kubyara neza, kandi Yesu nyir'impuhwe akomeze kwiyerekana nk'umutware we mu butumwa arimo. Utyo rero duhuza imitima, twongere dusabe Nyagasani imbabazi z'ibicumuro byacu, tugiye no gusabira kanyamazi y'umugisha turibuze guterwa, turayasabira umugisha y'amazi ari nayo turibuze gutahanamo, turayasabira umugisha kugira ngo adusukure ubwandu bwose. Nemere imbere y'Imana ishobora byose, kunashimire rwose uburyo natekereje, uburyo navuze, uburyo nakoze, n'uburyo yemereje gutunganya kuko naracuye rwose. Icyo gituma nibwira abari mutagatifu n'ukiri iteka, n'abamarayika bose, n'abamarayika bose, n'abavandimwe. Imana ishobora byose, nitubabarire dukize ibyaha byacu, maze izatugeze mu bugingo bw'iteka. Utyo rero tubanze dusabire umugisha y'amazi turi buze guterwa. Mu gihe tuyaterwa turaririmba indirimbo yo gusaba imbabazi ya kimwe. Manishu bavandimwe nkunda cyane, dutakambire Nyagasani Imana yacu twiyoroheje, waho umugisha y'amazi bagiye kudutera, atwibutsa batisimu twahawe, kandi ubwe nadufashe dukomeze kuba indahemuka kuri roho mutagatifu twahawe. Mana ishobora byose, ugahoraho iteka, washatse gutunganya imitima y'abantu no kubaha ingabire y'ubugingo bw'iteka, ubigirishije amazi atunga ubuzima bwabo kandi akabusukura. Turakwinginze
umugisha aya mazi twifuza ko adutera imbaraga kuri uyu munsi wo kweguriwe nyagasani kandi ku bw'ayo mazi nyine usibure muri twe iriba ry'ingabe zawe uturinde ibyago byose by'umutima n'iby'umubiri maze dushobore kukwegera dufite umutima usukuye twakire neza umukiro duha ku bwa Kristo umwami wacu tugire no guha umunyu n'ubushye bwo muri aya mazi umugisha kugira ngo uyu munyu ukomeze uyatagatifuze uyasumanure uyahe kugira ubwo bubasha Mana ishobora byose tugusabye twiyoroheje gira impuhwe maze uhe umugisha uyu munyu wiremeye ni wowe wategetse umuhanuzi Elisha kuwushyira mu mazi ngo uyatere kuba ingirakamaro none nyagasani turakwinginze aho bazatera aya mazi avanze n'umunyu azaherukana imitego yose y'umwanzi maze duhore duhagarikiwe na Roho Mutagatifu ku bwa Kristo umwami wacu
ni imana yacu turakwinginze yibambe umva amasengesho y'abagutakambira ukize ibicumuro wakwemera maze ku buntu bwawe tugire imbabazi kandi uduha amahoro ubwa Yesu Kristo umwana wawe umwami wacu imana mu bantu mugateka no mu bumwe bwa Roho Mutagatifu nk'uko ibihe bihora bisimburana iteka. Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya Yoyakimu mwene Yosiya umwami wa Yuda amaze kwima Uhoraho abwira Yeremiya ati uhora kuvuze atya hagarara ku kibuga cy'ingoro y'Uhoraho maze abaturage bose b'imigi ya Yuda baza gusenga bapfukamye mu ngoro y'Uhoraho ubatongere amagambo yose utegetse kuvuga nta na rimwe usize ahari benda bazumva maze buri wese yihanire imyifatire y'ibibi bityo nanjye nicyo amakuba nari ngiye kubateza kubera ubugome bwabo uzababwire uti Uhoraho avuze atya niba mutanyumvise ngo mwite ku mategeko yanjye nabahaye kandi ngo mutege amatwi abagaragu banjye b'abahanuzi ndahwemo kubatumaho nyamara ntimwumve iyi ngoro nzayigenzereza nka Silo n'uyu mugi mugire urugero rw'ibivume mu mahanga yose y'isi abaherezabitambo abahanuzi n'umuryango wose bari bateze amatwi Yeremiya igihe yavugiraga ayo magambo mu ngoro y'Uhoraho Yeremiya arangije kuvuga ibyo Uhoraho yari yamutegetse kubwira umuryango wose abaherezabitambo abahanuzi na rubanda bagufata bavuga bati wiciriye ubwo gupfa uratinyuka guhanura mu izina ry'Uhoraho ngo iyi ngoro izaba nka Silo n'uyu mugi uzarimbuke ushyiremo abaturage babo ijambo ry'Imana. Ndohora Mana yanjye uko amazi ageze mu ijosi abanyagira ubusa baruta ubwinshi umusatsi wanjye. Ndohora Mana yanjye uko amazi ageze mu ijosi abanyagira ubusa baruta ubwinshi umusatsi wanjye. Abansuzugura ngo bagire ingano bakanyagira ubusa nimanganya ibitutsi ku mpamvu yawe ngendera gukozwa isoni n'ikimwaro. Ndohora Mana yanjye uko amazi ageze mu ijosi abanyagira ubusa baruta ubwinshi umusatsi wanjye. Nahindutse umunyamahanga abavandimwe manintamenyekana muri bene mama ni koko ishaka mfitiye ingoro yawe rirambaranya n'ibyo bagutuka njye bishingura. Ndohora Mana yanjye uko amazi ageze mu ijosi
abanya nyusa babwinshi satsi wanjye ubu rero uhoraho unze isengesho ryanjye igihe cyo kuntabara kirageze mana nyirumuntu udashira unengere kuko ari wigisha agakiza uhora mana yanjye kuko amazi ageze mu ijosi abanya nyusa babwinshi kwinjira mu byo twizihiza ni uguhoraho atuma umuhanuzi Yeremiya
ngo ajye kubwira mu muryango wa Isirayeli ngo bisubiremo ukwisubiraho kwacu ni kutubyara umugisha. Ukwisubiraho kwawe ni kukubyara umugisha. Uguhinduka kwawe ni kukubyara umugisha. Numara guhinduka wateye umugongo ikibi wazibukiriye icyaha ugasa nazabona bahera kuwugusha umugisha udashobora kugisha umuntu. Uyu munsi rero Yesu Kristo nawe navuga mu ivanjiri ubwo atubwira iby'uko ajya kwigisha iwabo ni ukuvuga ngo aza kuganurira iwacu ibyo dusanzwe tuba mu munsi ku wundi rimwe na rimwe ariko tukamuheza. Reka mbere rero kuri iri somo rya mbere hagarara ku kibuga kimwe iri jambo ribwiwe Yeremiya ninjye nawe ribwirwa muri batisimu twahawe twagizwe abahanuzi tugirwa abami ndetse tugirwa n'abasaseridoti. Ubuhanuzi bwacu rimwe na rimwe turaburyamisha tugaharanira icyubahiro cyo kuba abami ukumva iteka ryose wakubahwa ukumva iteka ryose bakugira imbere bakunama cyangwa bagapfukama. Igisaseridoti nabwo twahawe muri batisimu ubu tukaba wenda tuburangiza rimwe na rimwe guhesha amasakaramentu abadukomokaho cyangwa se mu kwakira ayo masakaramentu n'ingabire zayo. ariko ubuhanuzi twahawe muri batisimu rimwe na rimwe turagenda tukaburyamisha tukibagirwa ko twagizwe abahanuzi muri iyo batisimu twahawe. Uyu munsi rero navuga ngo turahamagarwa kubyutsa mbere na mbere iyo mugambire ya gihanuzi twahawe bitari kwa guhanura kwihangishaho ngo uri aha ngaha uvuge ati nakwenzwe uri hariya avuga ati neretswe bizakubaho ejo uri hari uvuga ati neretswe bizakubaho mu myaka itanu iri imbere si ubwo buhanuzi tubwirwa. Ubuhanuzi nyabwo ari nabwo nkunze kugarukaho nkunze kubivuga kenshi n'ubuhanuzi bushingiye ku ijambo ry'Imana twumva. Uyu muhanuzi Yeremiya ntagenda ngo abwire abantu amarangamutima ye ntabwo agende ngo ababwire uko yaraye adasinziriye cyangwa se uko yaraye rwantabwo wenyine bitagenda ntabwo ibyo ngibyo ari byo ababwira. Uhoraho aramubwiye guhagarara ku kibuga cy'ingoro abantu bose ubatongera amagambo yose ngutegetse kuvuga ubatongera amagambo yose ngutegetse kuvuga. Ntabwo rero tuvuga ibituvuyemo gusa ibyo twatekereje ibyo twararanye amarangamutima yacu niba twabirukiye ibumoso ngo tubwire abantu ko twabirukiye ibumoso oya ibyo tubwira abantu ni ibyo waragutegeka kubabwira ubabwire ibyo ngutegetse. Ibyo rero Uhoraho abwiye Yeremiya ni njyewe nawe atumye kuri uyu munsi wumve kuri umuhanuzi hanyuma ugenda uvuga ibyo uhoraho dutegetse. Uyu munsi ibyo uhoraho ategeka Yeremiya ni byo nanjye nawe dutegeka kubwira abandi. Arababwira ngo aramubwiye ngo agende ababwire ngo uhoraho avuze atya niba mutanyumviye ngo mwite ku mategeko yanjye n'abahanuzi kandi ngo mutege amatwi abagaragu banjye n'abahanuzi ndahwema kubatumaho nyamara ntimubumve iyi nkuru nzayiguhinduriza nka Siyo. Uyu mujyi ugira urugero rw'ibivume mu mahanga y'isi yose. Aya magambo arakomeye ntabwo ari iterabwoba nyagasana ashyira nyagasana dushyiraho nyagasana ntabwo adushyiraho nk'iterabwoba nta nubwo aduhabura cyangwa ngo duhahamure ahubwo icyo agambiriye ni ugutuburira ngo duhinduke. Abahanuzi yadutumyeho abagaragu be bose yadutumyeho nta kindi bakora uretse cyo kuduhamagarira guhinduka. Nawe ariko nk'umugaragu wa Nyagasani n'umuhanuzi wa Nyagasani aguhamagarira kujya kubwira abandi ngo bahinduke. Uyu munsi twumve ko ari cyo tubwira abavandimwe bacu kugira ngo uzahabwe umugisha kugira ngo uzahabwe ingabire z'Imana hinduka urekere Imana umwanya mu mutima wawe. Icyo Uhoraho adutumye kubwira abavandimwe bacu. Ntabwo twifuza ko igihugu cyacu kiba mu rugero rw'ibivumu akabarore cyangwa se akarorero k'ibihugu byananiranye. Uyu munsi wo kwizihiza ku rwego rw'igihugu umunsi w'umuganura ibyo binahuye n'umuco n'ibyo wa Kinyarwanda aho tugarura tukagaruza ababyeyi bacu tukagaruza abo baduhaye imbuto
abandi umwari muto ariwo twe nk'abemera abemera Imana abemera Kristo duhamya ko Kristo ari uduha imbuto y'ukuri niba mubibiki w'ukuri akaba ari nawe uduha imbuto nziza imbuto yera izindi nyinshi uwo rero nawe tugarutsa ku byo za mbuto zacu zeze uyu munsi mu kutubwira ngo igihugu cyacu nifuza ko kiba akarorero cyangwa se urugero rw'ibivume bizahera kuri njyewe bizahera kuri wowe kugira ngo igihugu cyacu kibe ikinyamugisha igihugu cyacu kizaba icy'umugisha igihe cyose njye nawe tuzagisabira umugisha umuco nibyo tubizihiza umuganura ariko uwo muco ugomba no kwimika Kristo umuco wimitse Imana umuco urimo Imana iyo tugiye mu by'Imana nari icyago cyacu ngo abaherezabitambo abahanuzi n'umuryango wose bari bateze amatwi ibyo Yeremiya avuga bumva uko abasaba guhinduka bumva n'ibyo ashinja uwo muryango ntabwo yabashinjaga byo kubacira urubanza yabashinjaga byo kubasaba guhinduka ndetse no kubabwira nawe nusanga umuvandimwe nusanga umuturanyi ntugende umushinja ibyaha n'amakosa ye ahubwo ugende umuhamagarira guhinduka ugende umuhugura umugira inama ndetse unarushaho kumwera imbuto nziza umubere urugero kugira ngo uguhinduka nyako azaguhabwe anahereye no ku rugero rw'ubuzima bwawe ngo bari bamuteze amatwi bo rero ntabwo bateze amatwi y'umutima ngo bamureke uwo mutima umenagurwe ujanjagurwe n'ijambo yababwiye ahubwo bigumye mu bitekerezo byabo bakomeza gutekereza uburyo bagiye gutakaza indonke bagomba gutekereza uko bagiye gutakaza inyungu zabo hanyuma ijambo ntibaba bakirihaye agaciro hari igihe tuba abahanuzi baharanira indonke tukaba abahanuzi baharanira inyungu gusa tukibagirwa kuba abahanuzi ba nyagasani umuhanuzi wa nyagasani avuga ibya nyagasani hanyuma rero bo kubera ko bari bagishakisha inyungu zabo niko kumutera hejuru batutinyutse ute kuvugira uhoraho utinyutse ute kuvuga ayo magambo wicira ngo wicukure iyo ngoma wicira ngo wumve Yeremiya ntagira ubwoba nawe ntuzagira ubwoba igihe cyose uzaba uzi kuvugira nyagasani igihe cyose uzaba uzi kuvuga mu izina rye ntuzigire ugira ubwoba na rimwe kubera ko ugutuma ni umwami w'abami umutegeka w'ingabo akaba kandi afite ububasha bwose nta na rimwe rero ashobora gutenguha bibaho nta na rimwe ashobora kandi kugutaba mu nama cyangwa se kugutererana igihe cyose wamwiringiye kenshi dukunze kuvuga ngo ese ko namwiringiye nkaba mbona nta kigenda ese ko namukoreye imyaka ikaba ibaye nyinshi cyane nkaba mbona nta gihinduka kenshi rero ntitumenye gutegereza igihe cy'imana cyangwa ngo tubone mu bitubaho byose ukuboko kwayo hari igihe uburwayi bwawe waba ufite icyo ushaka kukwigisha hari igihe ubushomeri bwawe waba ushaka kugira icyo ugusigira nk'inyigisho hari igihe intege nke zawe ziba zishaka kukwereka ko nyagasani aho ngaho ari hahera ngo akubyutse aho ngaho niho hahera kugira ngo akubuze aho ngaho niho hahera kugira ngo akubeshe uyu munsi rero kimwe na Yeremiya ntihagire ikidutera ubwoba n'iyo batubwira bati bicira ubwo gupfa n'iyo batubwira bati bicukurira ubwo ariko tuzi ko tuvugira nyagasani ntitukagire ubwoba kuko aho tuzataha rutangara aho tuzataha rutakuranga ibyo tuzahinda birusha kure n'ibyo dufite kandi ubwiza bw'imana tuzahanga amaso buruta kure ibyiza tureba ku munsi ku ivanjiri ya none Yesu Kristo wari iwabo muri karitsiye ari muri karitsiye mu isengero ry'iwabo muri karitsiye rero akaba agomba kubigisha arabigisha karahava arabigisha bose baratangara kandi bavuga bati turi kubigisha bakatarabonera ariko uko batangaraga ni nako bamwe bavuga bati ariko si uyu muhungu mwene Yosefu ntibigiye babivana hehe ati umuntu ntabwo ari wa wundi tuzi hirya aha ngaha kwa Mariya ati
Amen.
Yosefu kubwa Yesu Kristo umwana wawe ukunda cyane jambo wawe waremesheje ibintu byose niwe watwohereje ngo atubere umukiza n'umucunguzi y'igihugu kubwawe w'umutagatifu abyarwana bikiha Mariya kugira ngo rero arangize ugushaka kwawe n'inonosi ndakubonyera umuryango w'intungane yemeye kurambura amaboko ku musaraba w'imibabaro watsinda urupfu kandi atangaritse ku izuba icyo gitumye yifatanya n'abamarayika n'abatagatifu bose gutwara umurizo icyarimwe ikuzo ryawe tuvuga Oh,
nyagasani mugihe twibuka urupfu n'izuka by'umwana wawe tugutuye umugati utanga ubugingo hamwe n'inkongoro y'umukiro tugushimira ko watumye tuberwa no kugushengerera tukaguhereza amaturo kandi turakwinginga twiyoroheje utwebwe abasangira umubiri n'amaraso bya kristu roho mutagatifu aduhuse twongere ubumwe nyagasani wibuke kiliziya yawe yongeye ku isi hose maze urugo rujya mbere mu rukundo hamwe na papa wacu Francisco n'umwepiskopi wacu Antoni n'abatorewe umurimo wa ritari bose wibuke kandi n'abavandimwe bacu bapfuye bafite ubwizere bwo kuzazuka hamwe n'abandi bose bapfuye usanzwe ufitiye impuhwe maze ubakirire mu rugo turakwinginze ngo natwe twese tugirire impuhwe maze tuzashobore kugira umwanya mu bugingo bw'iteka hamwe na Bikira Mariya umubyeyi muhire w'imana yosefu mutagatifu umugabo udahinyuka umwe azawe ntagatifu mutagatifu bisenti paroti n'abandi batagatifu bose bakunyuze ko ibihe byagiye bisimburana nuko hamwe nabo tuzagusingiza tukurata kubwa yezu kristu umwana wawe Hawe Imana ishobora byose icyubahiro cyose n'ikuzo ryose ubishyikirizwa na Kristo ukabihabwa hamwe nawe ukabiherwa muri we umwe bwa Roho Amen.
Thank you.
yagutse umutima wa Yesu wose uri watugirira nyagasani Yesu tuje imbere yawe twakiye uko turi ntawe tugukinze ukuri Imana yacu ugatumenya uko turi kose tubabajwe n'ibyaha byacu kandi turabyicujije tubabare turabigusabye nyagasani nanjye kandi mu izina ryanjye buri wese uba mu izina rye mbabajwe mbabariye kandi abambabaje bose nanze shitani na rubumbi n'ibikorwa byazo byose ndakwihaye igihe buri wese nyagasani Yesu kuri ubu n'iteka ryose ndifuza gukora cyane ubuzima bwanjye ndakwemeye ho nyagasani Imana yanjye n'umukiza wanjye ngeza ubindure ukomereze umubiri umutima na roho byanjye ngwino nyagasani ukurikize amaraso yawe y'igiciro yuzuza roho wawe mutagatifu ndagukunda nyagasani Yesu kandi ndagusingiza ndagushimiye nyagasani Yesu kandi ndashaka gukurikira wowe kuko ndi umusaza nirunduriye mu nyanja y'ubuza dawe nyir'impuhwe nijugunye mu maboko yawe ufite icyizere nk'icy'umwana muto kugira ngo wongere ibyaha by'abantu bari kure yawe bagaterwa ubwoba no kukwiringira be gukunda abantu bakuzi by'ukuri ari bakeya nyagasani impuhwe zawe n'indunduro y'ibikorwa byawe urukundo rwawe rwa kibyeyi uga buri wese kimukwiriye shimirwa nyagasani ndagushimira Yesu kubera umuntu ukomeye wangiriye ukanyemerera guhindurwa n'ubukene bwanjye nzi neza ko ndi ubusabusa kandi ko iyo ntashyigikirwa n'ingabire yawe ntabwo gusubira mu busabusa mu kanya gato noneho Mana yanjye uko umutima wanjye uteye ndagushimira kubera inkuru nyinshi ungirira shimirwa nyagasani isengesho ryo kwegurira no kwiyegurira Yesu Kristo nyir'impuhwe Yesu nyir'impuhwe nyinshi ubugwaneza bwawe burahebuje kandi bikubwira zawe umukama izi impuhwe zawe zitambutse ibikorwa byawe byose ndakwiyeguriye wese ntabwo umutungano bwa gikristu ufashijwe n'imirasire ituruka mu mutima wawe bacyakuye icumu igihe bari kumusaba niyemeje kwamamaza impuhwe zawe kuri ibikorwa by'impuhwe kuri roho no ku mubiri cyane cyane mu guhindura abanyabyaha mu gufasha abakene mu guhoza ababaye barwaye mu gusabira abenda gupfa n'abose barwaye mu gato hagaragara ko ntishoboye guharanira ikuzo ryawe kuko ni umunyantege nke nyamara nizeye kuzabona byose ibikesha ubuzima ziragira urugero ukiza mwiza abantu bose nibamenye ibanga risohetse ry'impuhwe zawe bizere ububasha bwazo kandi bazihesha kuzo bikwiye kuri iyi si no mu buzima buzahoraho amina tujye rero mu kanya gusaba umugisha ku bafite ibikoresho by'ubuyoboke umugisha ibikoresho by'ubuyoboke bafite amashapure isaraba imidari amashusho ibitabo kugira ngo igihe cyose bazabyifashisha babikoresha basenga barusheho gusenga Yesu Kristo umwana bamukunda ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu yego mbere yo gusoza rero twagira ngo dushimire Padiri Audace wabanye natwe Padiri Audace umupadiri w'umurogasiyonisiti akaba uyu munsi yanyuze atembera ari mu kiruhuko kuko yifuza kuza kwifatanya natwe muri iri sengesho mumfashe dushimire na none kandi mumfashe dushimire iriya bande yadufashije muri iki gitambo cya munsi abazagira ibirori byo gushimira imana uzajya ubibabwira abazagira
badufashe gusingiza Imana kandi uririmbye neza wasenze kandi uvandimwe rero ukomereza mu makuza watera imbaraga ukomeze musingize mu ndirimbo ndetse munamwegereze n'abandi muri izo ndirimbo zimusingiza tujye rero gusoreza duhabwa umugisha hanyuma tubone kuririmbira hamwe Magnificati ariko ubwo ngo njya kurarikira mwese igitaramo cye.